kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Portugal na Al Nassr yo muri Arabia Saudite, Cristiano Ronaldo ashobora kugaragara muri filime ya Fast and Furious yakunzwe n'abatari bake. Ku munsi w'ejo nibwo Vin Diesel usanzwe ari umukinnyi wa filime ndetse akaba yaragaragaye muri Fast and Furious, abinyujije ku mbuga nkoranyambaga yashyize hanze ifoto hamwe bari kumwe na Cristiano Ronaldo. Kuri iyi foto yashyizeho yanditseho amagambo agira ati buri wese yabajije ati ese yaba ari muri Fast and Furious, ariko ngomba kukubwira ko ari umuntu wa nyawe ndetse twamwandikiye role ye, ibyo mwabonye ntabwo ari AI. Aya magambo yahise atuma benshi batekereza ko uyu mukinnyi ubitse Ballon d'Or 5 ashobora kuzagaragara muri Fast and Furious mu gice gikurikiyeho aricyo cya 11. Biteganyijwe ko iki gice kizasohoka mu mwaka utaha ndetse kikazaba cyihariye cyane dore ko azaba ari icya nyuma. Ibi bije nyuma yaho mu kwezi kwa kane muri uyu mwaka ariko Cristiano Ronaldo yatangaje ko yatangiye studio ye ikora filime yitwa You Are Marvy afatanyije n'umuyobozi w'amafilime Matthew Vaughn, kandi ngo bamaze gukora filime ebyiri ndetse ngo batangiye iya gatatu. Ubusanzwe Fast and Furious ishingiye ku buzima bw'inshuti 5 zikora amarushanwa y'imodoka bakaba n'abakabuhariwe mu kuzitwara mu buryo butangaje. Mu bakinnyi bayo bakomeye ndetse bafite abafana benshi harimo Vin Diesel, Michelle Rodriguez, The Rock, Chris, Tyrese Gibson, Jordan Webster n'abandi benshi. Cristiano Ronaldo nawe rero ashobora kuzagaragara muri iyi filime ya Fast and Furious mwese mwakunze. Ese iyo ukurikiye aba bakinnyi b'iyi filime ubona Cristiano nawe yaza akabikora neza cyangwa nuko n'ubundi yamaze kwamamara? Kurire muri comment tuganire.